twongeye turatomboye bana b'Imana kuba Nyagasani aduha amaganga kuri buri munsi kugira ngo atugirire neza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda. Imana igiye kutugirira neza hanga kuri buri munsi kubera impuhwe zayo. Tuje hanga muri iki kiganiro buri munsi, aho nifuje kubabwira inkomoko ya buri munsi, igihe buri munsi yavukiye, nuko twakomeza kuyisigasira nyine igatera imbere. Tubahaye ikaze muri iyi paruwase yacu ya buri munsi, paruwase yo mu kirere online, paruwase itagira umupaka, paruwase igenewe abantu bose, kuko turi twese hano nk'abari ku isi, nk'abari mu rugendo rugana mu ijuru, twitegura ijuru. Nje rero kubararikira isabukuru y'imyaka 4 iyi paruwase ya buri munsi imaze, tuyiteguriramo urugendo rugana mu ijuru. Nawe rero aho uri, niba iyi paruwase igufasha kwitegura ijuru, ushimira Imana. Niba iyi paruwase ikomeje kugufasha kwitegura ijuru kimwe nanjye, ukomeze ushimira Imana. Tuje rero gushimira Imana hanga kuri buri munsi kubera imyaka 4 tumaze, Nyagasani atugiriye ubuntu akayiduha ku mpuhwe ze, ni ku mpuhwe zayo n'ubuvunyi bw'Imana. Bayoboke b'Imana bahanga buri munsi, turi mu byishimo byo kwizihiza imyaka 4 buri munsi imaze ibonye izuba, igiye ku mugaragaro. Nawe rero uze kwibaza muri iyo myaka 4 cyangwa na mbere yaho cyangwa na nyuma yaho, icyo buri munsi yakumariye. Niba yaraguhuje n'Imana, kuko niyo ntego yayo ya mbere, guhuza abantu n'Imana. Niba narahuye n'Imana, niba ngifite umugambi wo kongera gukomeza guhura n'Imana mu rwego rwo kwitegura ijuru, ese iyi myaka 4 hari aho nageze mu mubano wanjye n'Imana, ubusabanira bwanjye bwariyongereye? Ndivuga ngewe nka Padiri Masumbuko, Simple Masumbuko que je suis, aho ntageze mbaranire kongera kuzamuka kugira ngo ndushe gusabanira Imana no kunogera Imana buri munsi guhura n'Imana, buri munsi kubonana n'Imana, buri munsi kubana n'Imana. Ese buri munsi koko mbana n'Imana? Turaza kureba niba imyaka 4 koko hari aho twahuye n'Imana. Ese buri munsi yadufashije guhura n'Imana? Iyi paruwasi yaramfashije nka padiri? Iyi paruwasi yaramfashije nk'uwihaye Imana? Iyi paruwasi yaragufashije nk'umuntu ushinze urugo? Iyi paruwasi ikomeze igufashe, iyi paruwasi ikomeze ikwegereza Imana, iyi paruwasi twese dufashe kwitegura ijuru. Turazirikana ibintu bitatu mu gushimira Imana buri munsi. Ingingo ya mbere yaza kuba kuzirikana ku buvunyi bw'Imana bwa buri munsi. Ingingo ya kabiri iraza kuba umuruho wa buri munsi. Ingingo ya gatatu umukoro wa buri munsi. Reka duhere ku buvunyi bw'Imana buri munsi, ubwo dutangira twumva n'ijambo ry'Imana rya buri munsi, dore ko ubundi uyu murongo witwa buri munsi ijambo ry'Imana. Buri munsi no kumva Imana, buri munsi gutega Imana amatwi, ugafungura buri munsi, ugafungurira abandi buri munsi. Ijambo ry'Imana tujya kwakira ni ijambo ry'ihumure dusanga mu Ivanjiri uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 6 umurongo 25 kugeza kwa 34. Ndabizi uzi icyo bivuga, ariko ngiye kongera kubigusubiriramo. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nicyo gituma mbabwira nti mwihagarike imitima nuko muzamera, ariko bibatunga cyangwa kubyo muzambika umubiri wanyu. Ubugingo se ntiburuta ibyo kurya? Umubiri wose nturuta umwambaro? Nimurebe inyoni zo mu kirere, ntizibiba, ntizisarura, ntizihunika mu bigega, nyamara so mu ijuru arazigaburira. Mwebwe se ntimuzitambukije agaciro? Ninde muri mwe naho yahagarika umutima te washobora kugira icyo yongera ku bugingo bwe? Imyambaro yo yabahagarika iki umutima? Nimwitegereze indabo zo mu gasozi uko zikura, ntiziruha, ntiziboha. Nyamara rero ndababwira ko na Salomoni mu bukire bwe bwose atigeze yambara nka rumwe muri zo. Niba Imana yambika icyo icyatsi cyo mu murima kiriho none, ejo kikazatabwa mu muriro, mwe ntizabarengerezaho mwabemera gato mwe? Mwibunza rero imitima muvuga ngo tuzarya iki, tuzanywa iki, tuzambara iki? Nibyo byose abanyamahanga bayibikanira. So mu ijuru azi ko ibyo byose mubikeneye. Ahubwo mbere na mbere nimuharanire ingoma n'ubutungane bwayo, naho ibindi byose muzabigerekerwaho. Mwiterwe impagarara n'ibyejo, umunsi w'ejo uzazana impagarara zawo. Umuruho wa buri munsi urahagije. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu.
turashimira Imana yatugize umwe, nyamara ku bwacu ntitwari kumenyana, nyamara ku bwacu ntitwari kumenyana. Dusingize Imana buri munsi, dushimira Imana buri munsi, dusaba Imana buri munsi. Mu kuzirikana ku isabukuru y'imyaka 4 iyi paruwase buri munsi imaze kora ku mugaragaro, turazirikana ko ari ku mpuhwe z'Imana n'ubuvunyi bw'Imana. Ntabwo ari ku bwawe, ntabwo ari ku bwanjye, ahubwo ni impuhwe z'Imana. Gusa harimo uruhare rwawe, harimo uruhare rwanjye, harimo uruhare rwacu twese abayoboke b'Imana, ko twagiye duhurira ngaha kuri buri munsi. Ni Imana yabikoze, ni impuhwe z'Imana zabikoze. Ndabizi ntabwo twari tuziranye, ariko kubera impuhwe z'Imana, Imana yagiye ikora icyo ishoboye cyose, maze iragushaka, nanjye iranshaka, iduhuriza hamwe ngaha kuri buri munsi nk'abasangiye urugendo rugana hehe? Urugendo rugana mu ijuru. Mbere ya byose reka tubanze tuzirikane ingingo ya mbere igira iti ubuvunyi bw'Imana buri munsi. Iryo jambo ubuvunyi ugenekeje ku bintu mu gifaransa biravuga ngo providence divine. Iryo jambo providence riva nanone ku nshinga y'ikilatini ivuga ngo providere, bikavuga ngo voir pour, regarder en faveur, kurebera umuntu. Bishatse kuvuga Imana iraturebera. Ubuvunyi bw'Imana bushingiye ku Imana iturebera, ikatumenyera igikwiye, ikadukorera igikwiye. Amaso y'Imana ntabwo ahumbya, akora 24 kuri 24 aturebera. Imana iturebera igikwiye. Ngiye Imana turebeye buri munsi, ngiye Imana turebeye ubuvunyi bwayo buri munsi, ikifuza ko ijambo ry'Imana twajya tuzizirikana aha ngaha nyine kuri buri munsi. Nta kindi n'ubuvunyi bw'Imana. Imana yabikoze, ntabwo ari wowe, ntabwo ari ngewe, ahubwo ni impuhwe z'Imana. Ntumenya uko Imana yabigenje. Akenshi twagiye twita iyi paruwase yo mu kirere, paruwase ikorera mu kirere, dushaka kuvuga online, ariko ikirere bamwe bajya bakibeshyaho. Hari igihe ngo ikirere ni ibintu bidafite aho bishingiye, ni ibintu bitereye aho ngaho bijugunyanze, ikirere nyine gitambukamo ibyuka, imiyaga. Ahubwo ikirere nk'uko n'isomo rikomeza kubidushikaza kwazirikanyeho, ni nko kuguruka nk'inyoni. Ni mu kirere nyine nk'aho inyoni igurukira mbere na mbere, ariko kuguruka ntitubifate nk'ibyo twafatisha amaboko gutya, ahubwo kuguruka ni ukurenga imbibi, ni ukurenga imipaka. Kuguruka ni ukugera hirya kure cyane, ukarenga muri Afurika, muri Amerika, ku wundi mugabane, ukabaguruka ukarenga imbibi. Kuguruka kandi ni ukurenga, ni ukureba kure. Kuguruka ni uburyo bwiza nanone bwo guhura n'Imana, kureba kure, kugeza kure, kubona kure. Tuba turi natwe kugenda dushyikira ubuvunyi bw'Imana, kurebera abandi. Ikirere kiba hagati y'isi n'ijuru, kandi uko abantu duteye dukunze kugira ibigereranyo. Dukunze kugereranya Imana nkiba mu kirere, nkiba mu ijuru, nkiba hejuru nyine. Ubwo rero iyo umuntu ari mu kirere aba ari kugenda azamuka ajya gushakashaka Imana. Ikirere rero, paruwasi yo mu kirere, tujya tuyifata nk'uburyo twagereranya tugenda dushakashaka Imana. Uko uzagera ku mipaka, ku mpera z'isi hose ugenda ushakirayo Imana. Iyi paruwasi rero mu kirere ni ugutangira twegera ijuru buhoro, ariko no kuryegereza abandi. Ni ya mpamvu yo gufungura, ugafungura ariko ugafungurira abandi, nawe ukagenda wogeza inkuru nziza kugeza ku mpera z'isi. Imipaka kugera ku mpera z'isi, mu kirere hose ugahagera, ku isi ugahagera, hose ugahagera. Ngiyi rero indi nzira itari yo ku butaka, iyo nzira yo mu kirere, ndetse n'inyoni dushobora kugereranya nawe tudafite aho dushingiye, ariko Imana ku mpuhwe zayo igakomeza igatugaburira, igakomeza igatwambika, igakomeza gutubeshaho ku mpuhwe zayo. Ngo ubuvunyi bw'Imana muri iyi paruwase twagereranya n'iri jambo ry'Imana twakiriye, tumeze nk'inyoni. Inyoni ziri mu kirere ziri kuguruka. Inyoni rero twazigereranya mu gifaransa de parasite, ba bantu baza kunyunyuza, nanjye kuvuga abandi ntacyo baza ko no kubamarira, tutaza gutanga inyungu, ahubwo turekereje ko Imana ariyo twungukiraho. Turi abanyantege nke nk'abanyabyaha, ntidufite epfo na ruguru, ntidufite aho dusarura, ntidufite aho duhinga. Hari ibintu byinshi cyane tubuze ku Mana, kuko turacagase. Niyo mpamvu tugerageza kuguruka nk'izo nyoni dushakashaka Imana, kuko nta buryo dushobora kubaho nyine tudashamikiye ku Mana. Nicyo gisubizo cya Nyagasani. Izo nyoni zitabiba, ntizisarure, ariko zibeshwaho n'ubuvunyi bw'Imana. Icyo ni igitangaza cy'Imana buri munsi. Igihe cyose uzabona ntaho ugifatiye, igihe cyose uzabona byakurangiranye, igihe cyose uzabona ibintu byagukomeranye, igihe cyose uzabona abantu bakurekuye n'ibintu bigakurekura yo bikagusiga,
uzamenye ko hari umwe utazakurekura. Uzaba ushingiye ku buvunyi bw'Imana nk'iriya nyoni ibeshwaho n'Imana, itagize icyo ikora, idasarura. Nanjye kuvugaho umunebwe ntacyo yimariye, ariko Imana ikamugoboka kubera ubuvunyi bw'Imana. Nguko rero ko Imana iturebera natwe buri munsi, ikoresha ijambo ry'Imana dutambutsa kuri uyu murongo wa YouTube buri munsi. Uyu murongo w'Imana, Imana twihereye buri munsi, kuko tumeze nyine nk'izo nyoni dutegereje ubuvunyi bw'Imana ko ari Imana iza gutugoboka. Naho ubundi twebwe ntacyo twakwishoborera, kuko turi abanyabyaha, turi n'abanyantege nke, ariko dukeneye ubuvunyi bw'Imana kugira ngo dukure mu kwemera, turonke imbaraga zituruka ku Mana, dukire ibyaha byacu, dutunganire Imana buri munsi. Namwe rero bayoboke b'Imana mubarizwa muri iyi paruwasi buri munsi, mwihagarike umutima, ariko bibatunga ari no ku byo muzambara, kuko Nyagasani ibyo byose abiturebera. Il regarde en faveur de nous. Nyagasani aturebera igikwiye. Urahagarikishwa rero iki n'umutima? Ni iki guhangayikishije? Ni iki guhagaritse? Soma ijambo ry'Imana buri munsi, umva buri munsi, tegereza ibisubizo cy'Imana buri munsi. Ikindi kandi tumeze nk'indabo zo mu gasozi, biratwerekeza ku ntabwa, les rejetés, les marginalisés. Turi abanyantege nke, ariko kubera ubuvunyi bw'Imana urambara ukaberwa, wumva ijambo ry'Imana rikagutunga, rikagukiza kubera impuhwe z'Imana. Kuko nyine Imana ikurebera igakwambika cya gihe uri mu bibazo, cya gihe ugiye guseba, cya gihe ibitotezo byakwambitse ubusa, igisebo, ikimwaro, nuko Nyagasani akagera ate akakugoboka buri munsi. Ubikesha iki? Kumva ijambo rye buri munsi. Mubyeyi, ujye ugerageza wumve ko Nyagasani ari gukwambika, akwambika ubutungane bwe igihe cyose wabumbuye Bibiliya yawe, igihe cyose uri kumva ijambo ry'Imana buri munsi. Nyagasani agira uburyo akwambika utari unabyiteze. Wowe ntibirakubaho? Niba bitarakubaho, wihagarike umutima, ihangane kandi utegereze. Imana iri hafi, muri kumwe n'Imana. Iyi vanjiri yasoje iduha umurongo w'Imana. Umurongo w'Imana ugizwe n'ibintu bitatu. Mbere na mbere, ingoma y'Imana. Guharanira ingoma y'Imana ko yakogera hose buri munsi. Nawe ukagira uruhare mu kogeza ivanjiri ya Kristo buri munsi. Ko ingoma y'Imana yakogera buri munsi n'ubutungane bwayo. Ngo umurongo wa kabiri, gutunganira Imana buri munsi. Kuko uruhanga ruzareba Imana ni uruhanga rutunganiye Nyagasani. Kureba Imana bisaba gutungana, guharanira ko ingoma y'Imana yagera hose ariko igatungana, igatunganya abantu bose, kandi ibyo bikaba buri munsi. Hanyuma ibindi divers, ibindi uzabigerekerwaho. Nuharanira ko Imana ikuzwa, ugaharanira ko ivanjiri yogera hose, ugaharanira ubutungane buri munsi, umva ntuzigera uhangayika, ibindi Nyagasani azabyikorera. Uzajya kugira icyo ubone, ibisubizo biraje kubera impuhwe z'Imana, kubera ugushaka kwa Nyagasani, kubera ko Nyagasani yakwitayeho, akurebera. Il regarde en faveur de toi. Providence, providere. Nyagasani agucungira buri munsi, akagucunga buri munsi, agira ngo gucungure buri munsi. Ese nawe iyi paruwasi uracyayirimo? Uracyacungirwa na Nyagasani? Cyangwa uri gushaka kwicungira? Kandi Nyagasani akubwira ngo ndakurebera, ndagucungira, humura ndakurebera, humura turi kumwe. Nyuma yo kumva ko Nyagasani aducungira umutekano kugira ngo aducungure buri munsi, reka tujya ku ngingo ya kabiri, umuruho wa buri munsi. Umva, kuri iyi si ntacyo uzageraho kitakuruhije, ntacyo uzageraho gifite ireme kitakuruhije. Ni ngombwa kwiyuha kuya buri munsi, ni ngombwa gukora cyane buri munsi, kuko muri izo mvune, muri ibyo byuya, izo mvune, ibyo bitotezo, hano hari igihembo cyawe, hano hashingiye ubuvunyi bw'Imana. Umuruho wa buri munsi urahagije. Ni ku ivanjiri yasoje. Nawe rero muyoboke w'Imana tujya duhuranga kuri buri munsi. Buri munsi ni ukuvunika. Ibaze nawe gushyire ekuteri mu matwi, uri kumva Imana, ekuteri, ugatega Imana amatwi, ugashyiramo ekuteri, ukumva Imana. Burya nabyo wagize se ngo ntibiruhije? Gusenga burya nibyo bya mbere birushya. Rero nujya gusenga uzamenye ko bizakurushya, ariko nyuma uzasarura imigisha y'Imana. Niwumva ijambo ry'Imana buri munsi uzamenye ko riba ryakuruhije, rirakurushya kuryumva, ariko rizatambuka mu mutima wawe, ritambagire mu mubiri wawe, ubundi ukomeze ubeho neza buri munsi. Mbega byiza kuruha buri munsi, ariko ukaza kuruhukira mu Mana buri munsi, ukanaruhura n'abandi buri munsi. Rega muri uyu muruho buri munsi, ndifuza kuguha mu kanya gato ubuhamya ku ntangiriro z'iyi paruwasi buri munsi, kugira ngo wowe nanjye dusabirane nk'abari ku rugendo. Nkiri muri Grand Seminaire, nkiri umufaratiri, nkiri umuseminari,
nakunze cyane isomo rikomeye cyane ryitwa lectio divina. La lecture divine ni ugusoma, kuzirikana, gucengerwa n'ijambo ry'Imana. Nararikunze cyane. Nyuma yo guhura n'abarezi babintoje numvaga mbikunze pe, ariko hagati aho nagize n'igikomere. Akenshi harugwa nazaga mu misa, reka mvuge nk'umufaratiri, ngaza guhura na padiri uri gutegura ijambo ry'Imana mu isakrisiya. Bishatse kuvuga misa igiye gutangira, padiri nibwo afashe igitabo cy'amasomo cyangwa Bibiliya atangiye kureba ijambo ry'Imana. Ngumva ko kantu katagenze neza muri gihe, katari gusona neza muri jewe. Cyangwa none ikindi kibabaje, hanubwo nabonye na padiri ndi kuvuga ntaze kundenganya, ntaze kuntera ibuye, wavuze ko umwana w'umwami yapfuye ntago ari we wamwishe. Nza gutungurwa n'ikindi gikomeye, kubona padiri utigeze na rimwe ureba mu isomo aza kuzirikanaho mu misa, akaza kuryumva, akaryumvira kuri alitari, akarisomera kuri alitari. Ibyo ngibyo ntabwo byankomerekeje buhoro, ariko nakomeje kwihangana, ndabireba, ariko mu mutima nkavuga nti ubuse koko ndamutse mbaye padiri nanjye ni kuriya nabigenza. Binza mu mutwe bityo nkomeza kugenda mbyibazaho, ndi gushakisha igisubizo ariko nanakibuze. Ariko mfata ingamba, nubwo zari ingamba z'umwana, ati nimba padiri nzagerageza nyine ndaranteguye ijambo ry'Imana, byibuze nzagerageza, aho kuritegurira muri salo, aho kuritegura mu isakrisiya, aho kuritegura kuri alitari, byibuze nkaza nariteguye rikantambukamo. Aka kantu numvise karyoshye, ko nzategura ijambo ry'Imana mbere yo kugera mu gitambo cya misa. Uzi kubona ibisubizo mbere y'abandi, aka kantu numvise karyoshye. Uzi kubona ibisubizo biturutse ku Mana mbere y'abandi, gutanga abandi kubona ibisubizo, aka numvise karyoshye. Nka misa igizwe n'ibice bibiri, kumva ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'ukarisiya, nkumva nari mfite inyota yuko byibuze igice cyo guhimbaza ijambo ry'Imana najya ngitegura muri chapelle mbere yuko misa itangira, umunsi mbere yaho, la veille. Nuko n'igice cya kabiri nacyo ari gisabwa kugitegura burya, igitambo cy'ukarisiya, aho yaza gutambuka kiza abantu noneho bamaze kumva ijambo rye, nabwo ukagitegura, ukagiteganya kugitegura muri chapelle, ugakomeza ugitegura no mu isakrisiya, wagera mu misa noneho ibintu biteguwe. Imana burya ikunda ibintu biteguwe. Akanumvise kandyoheye, ko Imana ikunda ibintu biteguwe, ko Imana ikunda ibintu abantu bashyizeho umutima nabo. Akanumvise kandyoheye, niyo mpamvu nifuje kugakomeza, nkumva kandyoheye pe. Gutegura ijambo ry'Imana hakiri kare numvise biryoshye. Niho icyifuzo cyatangiriye maze kuba padiri, kuko numvise biryoshye gutegura ijambo ry'Imana hakiri kare. Namaze gufungura, maze no gufungura, nasigaranye ikibazo kimwe rukumbi cyo kuzafungurira abandi. Ese abandi nzagenza nte kugira ngo bafungurire? Nguyu wa murongo aho uvukiye, YouTube, ishene ya buri munsi, channel ya buri munsi, gufungurira abandi buri munsi, kugeza abandi ijambo ry'Imana. Atari uko hari ibyo nzi, ahubwo ari ukugira ngo dusangire n'abandi, bampereze nanjye mbahereze. Ntacyo ndicyo, simple masumbuko kajosui, ntacyo ndicyo kugira ngo mbone icyo nasangiza abandi, ahubwo wowe nanjye turafatikanya kugira ngo dusangire. Nguko gusangira buri munsi, nguko guhura n'Imana buri munsi, twese wowe nanjye. Hari ibibazo byinshi nibajije maze kuba padiri, uko nzafungurira abandi buri munsi, cyane cyane gusakaza ijambo ry'Imana, byibuze nkagiramo uruhare. Ese nzakira nte de critique, abashobora kuntenga, abashobora kunegura negativement, aba contre succès, abazandwanya, abazantoteza, ko nzi ko bashobora kuzaboneka, nzabahangara nte, nzabigenza nte? Ibyo bibazo byose nibazaga, nkibaza n'ibibazo by'ubushobozi, imbaraga aho nzazikura, ibikoresho nzabikura, kuko niba ugiye gusakaza ahantu kure, bigusaba nawe ibikoresho bigera kure, bifatika bitariho imyotsi. Simple masumbuko kajosui, ibyo bintu nzabihangara nte? Ko numva buri munsi indusha imbaraga, uko ndi kumva Imana yimbwiye. Nuko nyuma iri jambo twazirikanye iyo ryampumurije ati wihagarika umutima, humura turi kumwe ndagutabara. Nkagenda numva izo nyoni zo mu kirere, nkumva izo ndabo zatawe, nkumva n'abanyantege nke bose, ariko Imana irabarebera. Dieu vient à leur secours. Ubwo se ni njyewe Nyagasani azabura gutabara, ko numva atari igikorwa kibi ngiyemo? Ngaho rero ho Nyagasani yangobokeye, anyereka ko ari uzamana imbaraga. Rero babyeyi, ni ukuri ntababeshye, ntaho nkura imbaraga, nta mbaraga mfite, nta bushobozi mfite,
ntacyo ndicyo. Imbaraga ni mwebwe muzimpa, imbaraga ni mwe muntiza imbaraga. Hari umusanzu wawe n'uwo utabizi wo kumpa imbaraga muri ibyo byose. Ndetse burya hari n'abandi nagiye mpura nabo aha ngaha banenga cyane, ariko bagiye bamfasha kwiga. Umpa imbaraga mu kwiga, umpa imbaraga mu kumenya, umpa imbaraga mu gushakashaka Imana. Buri wese afite uruhare mu kunyubaka, mu kundema aha ngaha kuri buri munsi. Nanjye rero ningira agakeregeshwa ko kukurema, ko kukubaka, ntuzagire ngo hahani nagakuye ku Mana. Simple masumbuko ka Josui ngiriye ubuntu nkakira inema z'Imana, nanjye nazi gusakaza aho rega kubera impuhwe z'Imana, ubuvugi bw'Imana. Ngaho tuvoma nta handi ni ku Mana, ni muri ya chapelle tuvoma, twicaramo tukavuga duti Nyagasani agiye gutubwira. Ninumva Nyagasani ambwiye, nanjye nawe kubyihererana reka nanjye nkubwire. Rero ujye ukora ku buryo Nyagasani ambwira, nanjye nkore ku buryo Nyagasani akubwira. Twese twumvire Nyagasani akomeze gutambukira ahatambagire, ahagwiza amahoro ye n'ituze buri munsi. Ngaho buri munsi yaboneye abafasha badufasha gusakaza amajwi buri munsi, kandi baza ku buvugi bw'Imana babandi utari witeguye, nka za ndabo zibeshwaho n'ubuvugi bw'Imana na za nyoni. Uko niko natwe twabayeho, nta bushobozi bufatika twari dufite materiel meme, ariko Nyagasani afite uburyo arema ibiti bita bya sinapisi, ubundi twatunyoni nge nawe tugashamikiraho. Nyagasani afite ubwo bubasha, afite abakoresha pe, kandi abantu b'Imana barahari pe, barahari. Umva narababonye, twarahuye. Ngababoneka basakaza amajwi, bagatubonera icyo twambara, bagatubonera icyo turya, iyi myenda nambaye, ukundi kuvuga, izi mikoro zindi imbere, za kamera, n'ubundi bushobozi bwose. Izo ni imbaraga zawe, n'uruhare rwawe ushyizemo buri munsi rega. Ntabwo njyewe nari kubyishoboza, nta nibyo nashobora pe, ariko Nyagasani afite ukuntu agenda abikora nge ntazi nawe utazi. Wari uzi ko n'ibikona Imana ishobora kubikoresha ishyiriye ba Eliya umugati? Nkanswe nawe umuntu. Ubu namenye guteka, meze nk'umugore mu rugo ushobora guteka agateka, rimwe yateka n'ibiryo biryoshye umugabo ntabirye, kandi umugabo atigeze anabihaha, akaza gutuka mubyeyi urabizi mu rugo kundusha, akaza gutuka ku biryo watetse kandi atigeze anabihaha. Nkanswe noneho hacura iki umugabo hashya ibiryo mu rugo rwe, umugore akabiteka neza atuje atekanye, ibyo biryo biba biryoshye, barasangira bagasabana kubera ubuvugi bw'Imana buri munsi. Rero buri munsi ukwituyire uku nguku yahereye kera, nge ntanabizi nawe utabizi, ariko ndakubwira ibyo nibuka gusa. Nibuka ko yatangiye gusakaza amajwi yayo ku mugaragaro, yabonye izuba ku itariki 18 z'ukwezi kwa 11 2019. Ubwo turi guhimbaza isabukuru y'imyaka 4 yose Nyagasani atugezeho ku neza ye, yamerekezo 4 y'isi, uburasirazuba, uburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru, amerekezo 4 ya buri munsi. Nawe uze kureba uruhande uherereyemo muri iyo myaka 4 yerekeza ku merekezo 4 y'isi. Dukomeze dufatikanye nge nawe mu miruho ya buri munsi, turebe aho ijambo ry'Imana ritaragera. Ngewe nawe tube ibikoresho by'Imana buri munsi, Imana idukoreshe buri munsi, tugere ku mpera z'isi buri munsi, amerekezo 4 iyo myaka 4. Urebe niba hari aho uri kugera nawe, nanjye ndakomeza nirebe. Nari ngiye kubaza umuntu umaze imyaka 4 twatangiranye ngaha kuri buri munsi, nazamura urutoki hejuru, uko biri kose barahari. Ndashimira abo twabanye, ndashimira abo twatangiranye, abayoboke bake bagenda biyongera buri munsi. Nkabasaba rero ko twakongera umubare w'abayoboke b'Imana, twese turi mu rugendo tugana ijuru. Wowe nanjye twabigiramo uruhare, gufungurira abandi buri munsi, ukabafungurira, hanyuma tugafungura buri munsi. Amerekezo 4 wayumvise ya buri munsi, ngiye icyerekezo dufite cyo kugera ku mpera z'isi. Abahanga nibo bavuga bati isi yabaye nk'umudugudu, ufite uruhare. Hari uruhare washyiramo nawe mu kogeza ivanjiri ya Kristo, hari uruhare rufatika, ariko hari n'uruhare rudafatika, kuko ibyo dukora byose ntago bigaragara, hari ibigaragara n'ibitagaragara, kandi ibyo tukabikora nyine buri munsi kubera ubuvugi bw'Imana. Nawe rero ujye ucunga muri ibyo bigaragara hari icyo ukora, ibitagaragara hari icyo ukora, maze byose ubihurize mu Mana, ubuvugi bw'Imana buri munsi. Ndagutumiye rero kuri buri munsi iyi paruwasi yacu uzakomeze uyisabire, uzakomeze uyishyigikire aho uri hose, kugira ngo izatere imbere,
gutera imbere ni ugutera imbere tugana Imana, dushakashaka Imana, gusana imitima, umukiro wa bene muntu nk'uko itegeko rya kiliziya rya nyuma ribivuga, droit canonique 1752, salus animarum lex suprema, la loi supreme c'est le salut des âmes. Itegeko rikuru riruta ayandi yose ni ugukiza roho z'abantu, gukira k'umubiri, kujya mu ijuru, gufasha abantu kuyoboka Imana. Buri munsi nawe uzagufashe kuyoboka Imana. Iyi sabukuru duhimbaza nawe ko kwigufashe kumva ko turi mu rugendo tugana ijuru. Reka tujye ku ngingo ya gatatu, umukoro wa buri munsi. Turashimira buri munsi n'amerekeza ane twazirikanye abantu bagiye bayigana, abayoboke b'Imana twahuriye aha ngaha dutari tuziranye. Ni icyo rero gisobanuro cy'ijambo ry'Imana, tukamenya no tutari tuziranye. Icyo rero nabasaba ni ukuba active, participation active, gukora, dukore buri munsi, turuhe buri munsi nyine. Burya iyo tuzirikana ijambo ry'Imana, umuntu wese uri muri kiliziya agombye kuvuga ati amen. Nawe rero no muri comment zawe ushobora kuvuga uti amen, ukagira n'ikindi wasangiza abandi, ukanandika, kuko Imana itubwira yandika, nawe ushobora kuyisubiza wandika amen. Akajambo ko kantu byibuze ukikiriza ijambo ry'Imana, ukagira nawe n'ubuhamya wahereza abagenzi bawe. Aho ni kuri buri munsi nyine. Hari abantu benshi basunze gukurikirana abandi, ukumva ntiwigere wikiriza, ntiwigere usubiza. Uko no gukurikirana aho gukurikira. Buri wese rero yagombye kujya kurikira, akajya n'ikindi asangiza abandi ku byo yungutse. Ngewe mu buhamya njya mpahurira n'ibintu byiza cyane, njya mpungukira ibyiza cyane iyo umuntu asangije ubuhamya ari kuri buri munsi, kuri chaîne ya buri munsi. Hari n'abanyura mu gikari, aho bose ndabashimira ko mwagiye mundema, mukankosora, mukampumuriza rya jambo ry'Imana twakiriye none. Ikindi kandi umukoro wa buri munsi ni ukongera imbaraga mu isakara majwi, tugasakaza ijwi rya Kristo, wowe nanjye rishobora kukuvugiramo, maze tukarigeza ku bandi buri munsi. Ibyo bigombera ibintu byinshi cyane, nkanabashimira ko twagiye tubigiramo uruhare. Hari ubizi, hari n'utabizi, kuko uruhare rwawe wagize uriyizi rwagiye rutuma n'abandi hari ijambo ry'Imana ribageraho. Kuko ku bwanjye urabyumva, buri munsi nabwo Imana itindusha imbaraga, ariko naje kubona ibiti bya sinapisi negamira nk'inyoni. Mwarakoze. Iyi buri munsi rero ikenera ibikoresho bikenera no gusanwa no gusanurwa, kugira ngo buri munsi nyine ikomeze gukora. Kuko ku giti cyanjye ntago nayishobora pe, ku giti cyanjye irandengeje, ifite imbaraga nyinshi ngewe ntashobora. Ariko Imana ishobora kukuvugiramo buri munsi, niho uzayitiza nyine imbaraga, niho uzayikomeza, ntabwo ari ngewe pe. Imbaraga za kamera, imbaraga muri mikrofone, isakaje amajwi, imyambaro nka za ndabo zo mu gasozi, ibikoresho, ibitabo, ekipoma n'ibindi byose dukoresha. Bityo tukajya dukoresha nyine ibintu bitariho imyotsi, kamera itariho imyotsi, mikrofone zitariho imyotsi. Ibyo byose ni imbaraga zawe nanjye. Nk'uko mubizi nyine ni paruwasi ikorera mu kirere, ikenera imbaraga nyinshi cyane, internet connection ikomeye cyane, kugira ngo nyine zigere kuri ayo merekezo ane y'isi. Iyo myaka ine yose warakoze, aho ugiye ushyigikira buri munsi, ibyo wakoze byose kuri buri munsi, Imana izakumpera umugisha. Ariko haracyari urugendo rurerure, kuko Nyagasani asoje iri somo atubwira ati umuruha buri munsi urahagije. Kongera kuruha buri munsi, kongera tukavunika buri munsi, tugakora buri munsi. Burya mubyeyi, iyo ufite abantu ubona n'ibintu bigakugeza byose ku buntu bw'Imana, bwa buvugi bw'Imana. Rero mfite icyizere, ihumure rya Nyagasani, ko n'umunsi naguye nzagwa mu biganza byanyu, nzagwa mu biganza by'Imana turi kumwe, kuko twarangije kumwe. Aha twahuriye dutari tuziranye, ariko ku mpuhwe z'Imana twaramenyanye. Ibyo twagezeho ni impuhwe z'Imana. Rero buri wese agomba kudushyigikira impande zose nk'inyoni, nk'uko tumeze nk'inyoni nyine iri mu kirere, itazi uko ejo bizamera. Ntabwo tuzi ko ejo tuzamera, ejo dushobora kubyuka twapfuye, ariko ku mpuhwe z'Imana nidupfa tuzagwa mu biganza bya Nyagasani nyine nk'izo nyoni zishobora no kugwa kuri icyo giti cya sinapisi. Nawe rero hanga kuri buri munsi uzahabe nk'icyo giti cy'inganzamarumbo cya sinapisi, gishobora gushyigikira abantu benshi, abandi bashobora gukuriramo, za nyoni zishobora kuza zikarikamo, kubera impuhwe z'Imana nyine. Sinkabe indorerezi gusa, sinkabe maneko, sinkabe uri gukurikirana abandi gusa, ahubwo nkurikire Kristo. Dukurikiye Kristo twese. Ngaya amerekezo ane twavuze ya buri munsi: iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo n'amajyaruguru. Tugomba gusakaza mu inkuru nziza iyo myaka ine.
amajwi, irangurura amajwi, ekipoma zidafite ivumbi kugira ngo iryo jwi rya Kristo nyine rikugereho. Birasaba uruhare rwawe n'urwanjye kugira ngo dushyire hamwe kuko iyi paruwasi yacu ikomere muri Kristo kubera Imana. Nkaboneraho umwanya wo gusaba imbabazi. Hari igihe bitugora kubera za mbaraga nke zacu nyine, nuko kujya gusakaza ijambo ry'Imana ku murongo bikaza gutugora, bikaza gutunaniza kubera wenda ibyuma byagize ikibazo, ibyuma birimo ivumbi, kuko igikoresho gikoresheje kenshi n'ubundi kiba kiri kugenda gisaza. Ngizo za mbaraga zawe nanjye tugomba gushyira hamwe twongera imbaraga, isakara amajwi, ijwi rigere hose, ijwi rifite imbaraga nyine, njya interineti nyine idacikagurika itariho imyotsi, bityo ijwi ry'Imana rikajya rikugeraho ridacikagurika. Biragusaba imbaraga zawe n'izanjye, uruhare rwawe n'urwanjye, ngo mu ruho buri munsi no kutavunisha abandi. Niba nawe uri umuyoboke buri munsi, biragusaba nawe kuba membre active ou actif, bityo utubaraga duke ufite nanjye utwanjye duke mfite cyane, duke cyane, twose tudushyire hamwe, kuko imbaraga zanjye ni nke pe, nta naho zagera, umva ntaho zarenga, ntizarenga na metero, ariko nishyiraho ka metero kamwe Nyagasani yantiza, nawe ugashyiraho kandi, nawe ugashyiraho kandi, tuzamura abandi. Iyi paruwasi ya buri munsi itubera akanya ko kwitegura ijuru, bya bikorwa by'urukundo dushobora gukorera ahangaha kuri buri munsi. Abakene, indushyi, imbabare, abarwayi, imfubyi, abapfakazi, kuki se tutabitaho ko turi hano turi kwitegura urugendo rugana mu ijuru, kandi ko mu ijuru bisaba nyine bya bikorwa 7 tugomba gukora, ibikorwa by'urukundo, bya bikorwa by'urubanza rw'imperuka. Dushatse iyi buri munsi twayibyaza umusaruro bene uwo nguwo koko, tukahogeza ivanjiri ya Kristo, ibikorwa by'urukundo bikagera no ku bandi benshi cyane. Turashimira Imana yatugize umwe, nyamara ku bwacu ntitwari kumenyana, nyamara ku bwacu ntitwari kumenyana. Iyi buri munsi nje gushimira Imana kubera ko urwo rugendo buri munsi itangirwa n'izuba. Izuba rya mbere yibone mu iseminari ya Mutagatifu Aloyizi ya Diyoseze ya Cyangugu. Ndashimira cyane ababyeyi twamenyanye, ababyeyi b'umutima mwiza, bababyeyi ba mutima w'urugo, bajya batera imbonye y'ijisho bakareba ku baseminari turera bakabitaho. Abakene barimo bameze nka za nyoni zarika kuri sinapisi, zarika kuri cya giti, bakabera cya giti cy'inganzamarumbo, ba parrain bakabyara muri batisimu, bakabitaho bakabaherekeza. Ababyeyi turabashimira, aho muri ni mwubahwe, Nyagasani azabaho umugisha. Tukabona no gushishikaza abandi babyeyi babyifuza, nyaboneka turacyafite nyine abo bana bandi bababaye bari hamwe seminari, bari kwitegura kuzaba abahamya b'inkuru nziza Yezu Kristo. Abo bose ni wowe nanjye maboko kubashyigikira. Mubyeyi, niwumvirwa ijuru ry'Imana nawe uzaryumve, niba hari uko wifite reka mvuge n'ubushobozi bufatika, aba bana nawe uzabiteho uko uzashobora kose, kuko kumenyana nge nawe bifite uko bizadufasha kwagura umurongo w'abana b'Imana. Abana rero baracyahari, niwifuza gutunyuraho kugira ngo ufashe umwe muri abo bana ubiteho, wamurihira amafaranga y'ishuri, ibikoresho by'ishuri, wamubera umubyeyi. Erega uko turi aha ngaha, reka nihereho urugero. Ngewe ntabwo ari ababyeyi banjye bo mu nda bagize uruhare kugira ngo mbe padiri uko nguko. Hari agakeresho kabo bashyizeho nk'ababyeyi bo mu nda b'amaraso, hari agakeresho umuryango washyizeho, hari agakeregeshwa imbaga y'Imana yashyizeho kugira ngo inderembe umupadiri. Wagize uruhare mu ko nabaye umupadiri, ubizi cyangwa utabizi, ubishaka cyangwa utabishaka, niko bigenda. Rero byarushaho noneho kuba wagira ubushake bwawe nawe gutegura umupadiri, gutegura uwihaye Imana. Erega umupadiri ntabwo ari wa diyoseze ye, ntabwo ari uw'ababyeyi be cyangwa umuryango we, ahubwo umupadiri wa kiliziya y'isi yose. Nawe rero iyi seminari yacu ndayikweretse kugira ngo uzayibere umubyeyi aho uri, uzayivuganira aho uri, uzayisabire, kuko ahantu iyi paruwasi yacu yavukiye naho gukurirwa ingofero ngenya mpunamira, kuko n'ahantu handeze, n'ahantu hamfashije. Nawe rero uyu mubyeyi wanjye ndamukweretse kugira ngo uzamumenye, uzamubere umubyeyi, uzamwiteho mu zabukuru, n'igihe nzaba ntakiriho niba namumenyaga nawe uzamfashe ku neza yawe. Nta kindi
iseminari yacu ushobora kuzayivuganira, ariho buri munsi yavukiye tariki 18 Ugushyingo 2019, hari imbere gato ya korona yari yegereje. Nyagasani byose niwe wabyikoreye, ntabwo ari jyewe. Rero aha duhakurira ingofero, aho buri munsi yaboneye izuba, aho ndahatinya penda nahubaha, ngaha Petit Seminaire Saint Aloys di Diocèse de Cyangugu. Rero ndayigushinze uzayibera umuvugizi. Aha ngaha niho Nyagasani yagiye ampamagarira kenshi, aha niho Nyagasani yampamagariye bwa mbere, ndamugutuye. Ndifuza ko Nyagasani akomeza guhamagarira abandi benshi cyane, abo bazadufasha kuri buri munsi, abo bazajya badufasha bakadutera ingabo mu bitugu, abo nawe Nyagasani akomeze kubareba. Uzakomeze ubasabire, nanjye usabire, twese dusabirane buri munsi. Nyagasani adutize imbaraga, adutize ubushobozi, aduha imbaraga zo kumwogeza buri munsi. Sinasoza ndatsindagiye aka kantu ko kudushyigikira, isengesho rya buri munsi. Mujye muhora munsabira buri munsi kuzabona uruhanga rw'Imana, nanjye ndabasabira buri munsi kuzabona uruhanga rw'Imana, kugira ngo twese turi mu rugendo nk'abanyabyaha n'abanyantege, turi kwitegura, turi kwitunganyiriza ngaha kuri buri munsi. Icyaduha Imana Nyagasani akaba ari kumwe natwe buri gihe, akadufasha kwitunganya no kwitegura neza buri munsi. Nguko gusabirana twese, kuko turi abasangira ngendo, nta mugenzi usiga undi. Ngomeje kubatura ubuvunyi bw'Imana. Imana ikomeze bahundagazeho imigisha yayo, ibasakazeho inema zayo, imigisha y'Imana igera iwanyu buri munsi. Kuri iyi tariki rero nawe mbaye nyiguteguje, kuri iyi tariki ya 18 Ugushyingo nawe uzazirikana iyi paruwasi yacu buri munsi, kandi uzazirikane nawe uruhare rwawe n'urwanjye mu kuyishyigikira, mu kuyiteza imbere, mu gutuma ijwi ry'Imana risakara mu mpera z'isi, kugera ku mpera z'isi, kubera impuhwe z'Imana n'ubuvunyi bwayo. Umuruho wa buri munsi urahagije, imvune ya buri munsi irahagije. Nguwo umukoro wa buri munsi, uruhare rwawe n'urwanjye mu kwamamaza ijambo ry'Imana buri munsi. Nakora iki kugira ngo inkuru ya Kristo yogere ikagera hose na hariya batarayimenya? Ni wowe nanjye tugomba kwishyira mu kibuga. Ni wowe nanjye tugomba gufata Bibiliya y'Imana. Fata Bibiliya, nanjye fata Bibiliya, ijambo ry'Imana, twegere Nyagasani tumwamamaze buri munsi. Humura turi kumwe, ndagutabara. Uwo ni Nyagasani ubikubwira. Mwese Imana ibaho umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocèse ya Cyangugu.